Icyo gihe njye nkibabona naratangaye, naguye mu kantu pe! Hari ku cyumweru ubwo bari muri jaride iri hafi y'ishuri. Emmanuel Macron yamamaye atari ukubera ko abaye perezida gusa, ahubwo byatewe n'urukundo rwe ruhambaye, bamwe tunita urukundo rudasanzwe cyangwa se urukundo rutabaho. Uyu ni umwe mu baperezida bato ku isi, ku myaka ye 39 gusa, yatorewe kuba perezida w'Ubufaransa. Ese waba wibaza igituma bamwe bavuga ko yafashe icyemezo kigayitse ku isi, abandi bakamufata nk'intwari y'urukundo? Kora subscribe, share ndetse na like, wiyumvire inkuru y'urukundo rudasanzwe rwa Emmanuel Macron. Macron yamenyanye na Brigitte ubwo yamwigishaga mu mashuri yisumbuye. Icyo gihe Macron yari afite imyaka 15 gusa, mu gihe Brigitte we yari afite imyaka 40, maze batangira gukundana, biza kugera n'aho urukundo rwabo rushinga imizi, kugeza n'ubwo baje kwemeranya kuzabana. Emmanuel Macron yari afite ubuhanga buhambaye ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye. Yari mu itsinda ry'abana bakinaga amakinamico batozwa na Brigitte wanabigishaga Igifaransa. Uyu niwe wanaje no kumubera umugore. Uretse gukina amakinamico gusa kandi, Macron yari umuhanga mu kwandika amakinamico ndetse n'ibisigo. Ikindi gitangaje, igihe Macron yigaga muri iri shuri, yiganaga n'umwe mu bana ba Brigitte. Nawe yari afite imyaka 15, Brigitte ariwe mwarimu wabo. Kuko Brigitte yashatse umugabo we wa mbere, Macron ataranavuka. Bivugwa ko yavutse asanga uyu mugore amaranye imyaka 3 n'umugabo we wa mbere. Macron agize imyaka 17, yashatse kubana na Brigitte, gusa ababyeyi be bamubera ibamba. Iki gihe bari bakimara imyaka 2 gusa bamenyaniye mu ishuri Brigitte yigishagamo. Icyo gihe kandi Brigitte we yari afite imyaka 42. Ibi gihe byabaga, umuryango wa Brigitte ndetse n'ababyeyi ba Macron barahagurutse babyamaganira kure. Umuryango wa Macron uhita ufata umwanzuro bamwimura ku kigo yigagaho, bamujyana gusoreza amasomo ye i Paris. Ubu bwari uburyo umuryango wahisemo mu gukomeza kumwibagiza mwarimu we Brigitte, gusa nabyo byabaye ubusa. Bakomeza gukundana batari kumwe. Mu cyizere cyinshi Macron yari yifitiye, yatekerezaga ko byanga byakunda azabana na Brigitte umunsi umwe, kuko yasize anabimusezeranyije. Ibi ni bimwe mu byatangajwe n'umunyeshuri wiganaga na Macron ndetse n'umwana wa Brigitte. Buri wa gatanu yafataga bisi, njye naramwiboneraga. Icyo gihe njye nkibabona naratangaye, naguye mu kantu pe! Hari ku cyumweru ubwo bari muri jaride iri hafi y'ishuri, icyo cyamenyesheje ko bari mu rukundo. Byari bitangaje kubona mwarimu wawe ari kumwe n'umunyeshuri mwigana. Nyuma y'imyaka 13 urukundo rukiri hagati yabo, Brigitte yabonye gatanya n'umugabo we, babyaranye abana 3, ahita ashyingirwa na Macron. Hari mu mwaka wa 2007, ubwo Macron yari afite imyaka 29, mu gihe Brigitte we yari yujuje imyaka 54 yose. Nyuma y'imyaka 10 Brigitte na Macron bamaze kubana, Macron yatangiye kwiyamamariza kuba perezida w'Ubufaransa. Ibitangazamakuru byatangiye gushyira hanze inkuru ye, kuko batekerezaga ko azahita ashaka undi mugore nk'uko abenshi babigenza. Bimwe mu byo Macron yagiye abazwa n'ibitangazamakuru bitandukanye, yagiye asubiza amagambo makeya, gusa rimwe mu byo yashubije ni iri ngiri. Yagize ati: iyo nza kuba ndusha umugore wanjye nk'imyaka 20, ntekereza ko ntawe ari kuba mfiteho ikibazo. Gusa njye kuba ndusha imyaka 20, abantu baravuga bati ntibikwiriye, ni amahano. Simbyumva rwose, simbyumva habe na gato. Kugeza ubu ngubu Macron nta mwana afite, kuko yashakanye na Brigitte ageze igihe cyo guca imbyaro. Ndetse uretse Imana yonyine nta kindi cyatuma babona urubyaro, kuko ubu Brigitte we afite abana batatu ariko Makuru we nta mwana agira. Makuru aramutse adaciye inyuma Brigitte ngo abyare undi mwana hanze, byaba bivuze ko yazarinda asaza cyangwa se apfa nta muryango umukomotseho, kuko kugeza ubu Emmanuel Macron afite imyaka 42, mu gihe Brigitte Macron we afite imyaka 67. Ngubwo ubuzima bw'urukundo rwa Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron. Kora subscribe, share ndetse ukande na like, ukore no kuri iyo nzogera kugira ngo ibindi biganiro bijye bikugeraho ku gihe. Genda Rwibutso Shema Jemima.